Muraho neza, ni Egide Collection, nkaba mbanje kwihanganisha abanyarwanda muri rusange muri bino bihe turimo bitoroshye byo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi mu 1994, tukaba twibuka ku nshuro ya 32. Rero natinze hari quotes cyangwa nka motivation nabateguriye zijyanye na bino bihe turimo byo kwibuka, mureke nzibagezeho. Motivation ya mbere iravuga ngo nubwo amateka yacu yuzuyemo ibikomere, umutima w'u Rwanda wagaragaje ko ushobora kongera kubaho, gukomera no gutsinda ibigeragezo byose. Noneho motivation ya kabiri iravuga ngo iyo wibutse aho twavuye wumva neza impamvu tugomba kurinda ejo hazaza. Noneho motivation ya gatatu iravuga ngo jenoside yatwigishije ububi bw'urwango, ariko ubumwe bwacu bwerekana ko urukundo rufite imbaraga ziruta byose. Iyo ni motivation ya gatatu. Motivation ya kane iravuga ngo nta mwijima uruta urumuri rw'icyizere. U Rwanda rwabayeho mu mwijima ariko rwinjira mu rumuri rw'ejo hazaza. Motivation ya gatanu iravuga ngo ibikomere ntibivuga iherezo, ahubwo bishobora kuba imbaraga nshya. Noneho motivation ya gatandatu iravuga ngo ubumwe n'ubwiyunge si amagambo gusa, ni inzira y'ubuzima yaduhaye imbere nk'abanyarwanda. Motivation ya karindwi iravuga ngo nubwo hari ibyo twatakaje, hari byinshi twabonye: amahoro, icyizere n'icyerekezo gishya. Noneho motivation ya munani iravuga ngo uri igisekuru cyubaka u Rwanda rushya, ntukibagirwe ko ejo heza ari mu biganza byawe. Motivation ya 9 iravuga ngo guhangana n'ibigeragezo bituma umutima uba munini ugakomera kurushaho. Noneho motivation ya 10 ari nayo yawe iravuga ngo u Rwanda ni ikimenyetso cy'uko ibintu n'iyo byaba bibi kongera kubaho bishoboka. U Rwanda ni ikimenyetso cy'uko ibintu n'iyo byaba bibi kongera kubaho bishoboka. Mwakoze kubana nanjye, ndakomeza kubifuriza gukomeza kwibuka kandi twiyubaka.